Ngiye kumutuburira. Umva, na bogisi bwe ntayazasigarana. Guhera ku birenge bye kusa ku musatsi we, nta kintu na kimwe azongera gusigara. Njyewe umuntu umubwiye ngo ntatuze twumvikana, akabyanga, akazana ibintu by'imikino. Mitsutsu, uwo ukinishije nzabazengereza ishimwe. Ntago umuzi, ntago umuzi. Kaze nigendere. Oya, ariko hari inati zagutya, kuko njya nkunda kumubona ari hariya hepfo. Ni wa musaza uze bite amakuru ntagenga, ariko ngo waranyanze, urananuka, uravuga ngo nta muco ngira, ngo ntaki. None se ubundi wafataga umusaza mu mashati gutya ukamuniga, ubwo urumva waba ufite umuco nk'uyu? Ese muze basi wamije n'ikote, ko ndi kumva n'imbeho inanyishe. Wamije n'ikote, ko ndi kumva imbeho inyishe. Ni ukuri mbabaza, please. Ikote ryanjye yagane gusa byaguguteza byo nagutiza se. Ariko ntuzongere ko wa mwana we, ntuzongere kumfata mu makoti, kuko azameza umwuka. Ntuzaguheza umwuka se gute? Wanze ufite ibiceri se muze? Nta mafaranga wundi ufite basi ngo tujye kunywa ka cyayi? Nta mafaranga ufite ngo tujye kunywa ka cyayi? Sanze undi umuntu ntamenye. Nta biceri ufite ubu? Mama mbiye sendela. Ariko Mama mbiye sendela. ntabwo ufite ibiceri byo gucuruza. Madamu, we kuri kundeba, wajya ukomeza ugenda. Ufite umushyira wawe. Soza nta kintu ariho, humura. Umva nkubwire. Ntukajye ugenda. Tuzana kuri ka isukari itandukana n'umunyu wanjye. Azakwereka isukari itandukanira n'umunyu. Kumva, igihe cyose uzajya ubona abantu bari kugenda, nawe ukazajya ubivangamo. Ntabwo uzi ikiba cyabahuza. Nta uriya musaza se ngo nta biceri afite, uriya musaza ni suku, uriya musaza ni nyoko, uriya musaza ni musaza ni musaza wawe muhagararanye mu kuvuga n'ibiki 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 n'ibiki. Ubwo rero mukuyaga ko turumva. Ndakaje hambere. Ubwo wa mukobwa nakwereka isukari itandukanira n'umunyu ujye. Uragarutse, uragarutse, uragarutse. Osha, igenda ukure ako gasaza katagize ikintu kari. Wa mukobwa we naguceka. Muzereka baze mubwire, ubundi ahantu nka bariya uba warabakuye hehe, eh? Ubundi zijya kurwana nkandi. Buriya bari kuvuga ngo ibikeri, ngo ibikeri, ngo ibikeri. Koko se nta biceri ufite, eh? Nta biceri ufite, ukaba wigondera umuntu wanjye? Subiza, nta biceri ufite? Subiza ngo urabifite cyangwa ntabyo ufite? Ibiceri birahari. Ibiceri birahari. Basi ngo kugira ngo uce agasuzuguro kuri uriya mukobwa uje hano, uzasohokana ryari? Hmm? Uzasohokana ryari? Leta agasuzuguro kayira uretse ngo ngarasetsa. Umva, ntabwo azina nzabazegereza ishimwe ibintu agiye gukora. Ngaho mbwira, uzasohokana ryari? N'aka kanya tugenda. Tugende. Uriya mukobwa, kumva nanga umuntu unsuzugura. Mitsutsu we, reka nawe nsohokane hano nadashaka ubundi. Tugenda. Tugende, tugende, reka kunyihutisha. Ugomba kuza. Tugende, reka cyane nta biceri ufite ubundi aje y'umukobwa buretse. N'ubundi nawe z'abakobwa niko mumeze. Usohoka imbere cyangwa unyereke aho turi. Hano hantu ari heza, urwango, reba hano hantu ukuntu ari heza. Kumva ibintu uriya mukobwa yavugaga. Reba hano hantu ukuntu ari heza, ariko hano hantu ukuntu ari heza, reba, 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 reba reba amazi meza. Nubwo waba ugize utya, wasohokana uyu muntu hano. Kandi ngo uvuga ukuntu aya mazi ukuntu ajya abaye. Reba ahantu usohoka ambitse, ubundi ugira ubwenge. Nawe ugira ati Byose nabikuramo njye nkana nitureka baze mubwire. Ugira uzi ko uriya mukobwa ubu aho ariho biceri ugira. Mbega umugabo w'imbwa we! Ntabwo nari nzi ko habaho n'ubusaza bw'imbwa gutya. Kumva uriya mukobwa aravuze ngo uriya musaza nta biceri afite. Kumbi nta biceri afite. Ahantu ubu niho yaragiye kunsohokana. Abakobwa twapfa rubi, twapfa rubi, twapfa rubi. Shaka nigendere, ndazinutswe.